Usibye Abatutsi baje kutwumviriza na twa dukingirizo twabo, nta wakwemera ko Inyenzi Inkotanyi zadutegeka. Ikindi cyemezo cya kabiri ni uko nitumara kuvanaho iyo guverinoma, tuzashyiraho guverinoma nziza iharanira inyungu za rubanda nyamwinshi y'Abahutu. Ntagende afindafinda ibintu ngo yazanye urupapuro, ngo ubwo azanye amahoro. Amahoro se ni urupapuro? Ntimufite ubuhiri? Ati: "Turabufite." Mufite imipanga? Turayifite. Amashoka turayafite, amacumu turayafite. Mwice rero uko mushaka, mubicishe icyo mushaka. Ngo ngaho, ngo nimubice. Uyu uriya Dieudonné ahinda umushyitsi, ahinda umushyitsi, ahinda umushyitsi. Imodoka agiye kutwica. Njya ngenda murembuza, aranyegera, njya ngenda mukomeza, ndamupfumbata. Ariko uko banakubitaga hano, yamenye akaza agasesera aha. Nari namaze, umunwa wari umaze kubyimba, ntakibasha kuvuga. Ndamupfumbata ngira ngo nkibaza ko bari bumukubite gusa, benda bakamureka nk'uko bandetse. Ndamupfumbata ngo ataza badakubita ahindukira, bakubita hose. Nanjye ndamupfumbata, ndamukomeza, ariko ndahumiriza nawe, ndamubwira ngo nahumirize, ndahumiriza. Ngiye kumva rero numva ikintu cyashije, nawe agira ati "Nka." Nanjye ngira nti nsa nuje nangutse umutwe, nsanga wagize utya, bamukubise ishokaho umutwe, nsanga wagize utya, amaraso yankwiriye hose. Uko yagize ngo mbibonye ntyo, nanjye umutima numvise ufunze utya. Ubu ngubu rwose kuvuga ko umuntu warokotse ibyo bintu uba ukiri umuntu muzima ni ku bushobozi bw'Imana. Byari kuba umuntu yaranasaze, atanapfuye ariko yarasaze atari umuntu muzima. Ni ibintu byari bikomeye cyane. Ni ibintu byari bikomeye. Icyakora urebye hari ubwo aho byageraga bikakugirira akamaro, kuko iyo byabaga bityo ugata ubwenge kugira ngo bakwicire abana muri kumwe bareba, ukabona umwana asamba ma umwana niyo ari mukuru ariko umubyaye aba azi ko ufite ubushobozi bwo kuba wamutabara. Ukabona asambagurika ma akwitabaza, nta kuri bugire. Ubwo kubona ibyo ngibyo wasara ukiruka ku musozi. Reba aba bana uko bari aha ngaha bose, uko bakurikirana, niko nari narababyaye kugira ngo babanyicire imbere. Jenoside yabaye, ariko uriya witwa Rwica n'inyoni yari umuyobozi ubiyobora. Uwo musore wari aha ngaha hirya, Hasani, uriya Idirisa naramureze, ibyo bintu narabimushinje, ariko bukeye ngo aza kuba umwere. Bukeye ngo aza kuba umwere, nta kundi nari kubigenza, nagende yere. Ibuka.